Za moto yanditseho ngo pole ebyiri, indi pole enye, indi pole esheshatu. Ibyo bijyanye n'amapole biba bitugaragariza ko moteri iyo ufite pole, bitewe na moteri pole ifite n'umuvuduko bijyana n'umuvuduko wayo ifite ku buryo igenda, RPM, ku buryo igenda. Nka moteri igiye ifite yanditseho pole ebyiri, sibyo, iba igenda tour 2800 birenga, ariko turarondesa bikaba tukabigira bitatu, sibyo? Ifite pole enye ifite 1400 gutyo na ariko tukarondesa tukagira icyatanu. Ifite pole esheshatu 900, igenda tour 900 ku munota, sibyo? Ku munota umwe iba yikaraze inshuro 900. Ifite pole ebyiri, ku munota umwe iba yikaraze inshuro 3000. Ifite pole enye, mu munota umwe yikaraze tour icyatanu, sibyo? Izo pole rero, tugendeye kuri izi bobine, njya kubabwira izo pole ubundi zikomoka gute, bumva bavuga munasoma kuri moteri biba bimeze bite. Reba nk'ubu ngubu entrée ya bobine, sibyo? Ahangaha entrée, iyo wise entrée, sibyo, aba ari north. Amapole ni north, south, nta kindi, sibyo? South na north, aba ari north. Aho iyo isohokeye aba ari south, sibyo? North, south, sibyo? Urabona ko izindi pole ebyiri, sibyo? Rimwe, ebyiri. Noneho n'ahangaha niko bimeze n'ubundi, ni aha yinjiriye gutya ni north, aha yasohokeye naho ni south. Izo nazo ubwo ni pole ebyiri, sibyo? Noneho ugasanga moteri irimo bobine esheshatu. Ubwo urabipanga ute, ubigenza ute kugira uze kubona pole ebyiri kandi ufite bobine esheshatu? Ibyo bimeze bitya rero. Tuvuge ko aka tubishushanye gutya kugira bize kwihuta. Rimwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, esheshatu. Urabona ko bobine esheshatu, ariko bobine ubwo ari esheshatu kuri moteri ya triphasé, ubu twahereye kuri triphasé. Kuri moteri ya triphasé bobine yari esheshatu. Kugira umenye phase iraba ifite bobine zingahe, sibyo? Ufata umubare wa za bobine ufite ukagabanya amaphase atatu, gatandatu ugabanyije gatatu kangahe? Ni kabiri. Ubwo bobine, buri phase ijya igira bobine ebyiri. Izo bobine ebyiri rero zigomba kuba zifite phase, nako zigomba kuba zifite amapole, pole ebyiri, kandi bobine ni ebyiri, sibyo? Ubwo urafata za bobine ebyiri, dufatamo ebyiri, sibyo? Kugira tubihuze tugire pole ebyiri zonyine, bigenda bite? Entrée cyangwa in, out, in, out. Ndi kugira amarufa ataza guhura, nubonye hano amarufa bari kugenda ahura, ataza gucanga, ataza kubacanga. Uvuga ati kugira zibe nuza, urabona ko hano in ni north, sibyo? Ikaba south. Urumva kubera ko izi bobine kuri nuza nkeneyemo pole ebyiri, kandi ifite pole ebyiri ari amabobine abiri afunze moteri. Iyo nzayibereka nite gutangira ku bobine. Bobine ebyiri zifunga moteri yari yari moteri ya triphasé, ya monophasé, zifunga moteri zigahura ebyiri ziba zizenguruka moteri, ebyiri ebyiri zigenda zizenguruka moteri, sibyo? Ariko bikaba binsaba ko ndabyazamo pole ebyiri. Ubu hano naho. Nanditseho north na south, byandika batabisiba, north, south, urumva? Kandi izi bobine zigomba kuba zifunze moteri. Zihuye rero izi pole tuzazara rimwe, ebyiri, eshatu, enye, zaba zibaye enye. Ukuntu bigenza, ushaka uburyo turazihuza, sibyo? Hano hagakomeza naho hano hakaba south, hano hakaba north. South, south iyo bivuze gutya bibyara rimwe, aba ari rimwe. North, north iyo bihuye nabyo bibyara rimwe. Noneho turabihuza gute? Nimba sortie hano ari south, sibyo? Ni ukuvuga ngo iyi nayo umuriro uragenda winjire hano kuri north, n'ubundi urinjira hano. Mu kwinjira hano, aho winjiriye aba ari north, nusohokamo abe south, sibyo? Zisigaje zinoza bobine ebyiri. Okay, ni ukuvuga ati umuriro urinjiye ni north, urasohotse south, urongera uragiye winjiye hano north, urongera urasohotse south. Kubera izi bobine ziba zifunze moteri, urabona ko iyi south n'iyi biregeranye, n'ubundi kunze bibe south nyine, nta bibyara rimwe. N'iyi ngiyi north, north bibyara rimwe. Ariko ari moteri igenda icyatanu, nayo ifite bobine esheshatu, ugenda icyatanu tugomba kugira pole enye, bigira gutya ebyiri, sibyo? In, out, in, out. Noneho aho winjiriye, aho wasohokeye, aho winjiriye, aho wasohokeye, north, sibyo? South. Ubwo n'ahangaha hagomba kuba north, south, kugira tugire pole enye: rimwe, ebyiri, eshatu, enye, sibyo? Ubwo zibaye enye rero, turahuza gute rero? Uba ati iyi ni in, winjiramo hano, usohokera hano, kandi nabonye ko iyi nayo ari north. Ubwo tuza gutya bihite bihura gutya byo. Umuriro urinjira hano, usohokera, wongeye winjire hano, usohokere hano. Ubwo nyine amasinga ni gutya. Iyi moteri hano iragenda speed icyane ku munota, igende bitatu ku munota, kuko hano ni pole ebyiri. Iyi n'iyi kuko birahura biba byara rimwe, n'ubundi rimwe birasa, ni rimwe. N'iyi ngiyi birasa, ni rimwe. Ariko kubona aha ngaha aha n'aha ntabwo bisa, n'aha ntabwo bisa. Ni ukuvuga tuzibara uko zimeze: rimwe, ebyiri, eshatu, enye. Ubwo ni pole enye, iragenda icyatanu iyi enye. Iyi sawa, murakoze kuba kano kantu tukabonye. Noneho twatangira pratique. Ubu ikiganiro gikurikira kiraba kiri pratique, tubobina moteri. Ariko utwo tuntu mbabwiye ndaza tuzamfasha kujya mbasobanurira kumenya ko tuzatangira dushushanya moteri, tuyirebamo, nkajya nkameramo, tukarebana nawe mugafata nuza mugashushanya. Reka ibyo ndeba nawe mukazaba mubireba, nawe mugashushanya. Ikiganiro rero cy'ibanze ibizamfasha mu kubigisha ndabirangije, nibyo nzajya nunguka nyuma zaba mbibabwira nabyo bigezeho mbona byabagora nyine. Ariko ibi ngibi mugomba kubimenya ko n'iby'ibanze ibi. Turiya turongo nyine aciye ni ama slot cyangwa coche, handi dushyira insinga, ni kuriya tuzashushanya, noneho tugashyiramo amabobine. Ya mabobine uri kuyabona aya ngaya nashushanyije hano, dushaka uburyo tuyashyiramo hariya, ariko turebera ki? Muri moteri yacu yahiye, tubishyiramo hariya. Mwakoze pratique mu kanya.